Ndizera ariko nawe uba watinze. Ibyo ko watinze kandi mba ngufitiye muri zishyushye. Eh, reka da. Ahubwo reka mve kuzuba ngende nzi kubara. Kamubwire rero we nabyoze. Maze iminsi nerekwa n'umusore uzi icyongereza kuba muzehe wanjye arize. Yari yaranze kuntanga. Ngo mbega ngashaka umusore uzi icyongereza. Ngo nguki we nabyoze. Yirirwaga amaze kunyekera ngo umuhungu uzi icyongereza. Ariko kuko amahirwe na moye. Tumaze iminsi ducatira. None umva. Muzehe icyo nzi cyo none arantanga. Sabo kurangira ibyo yashakaga. Umusore se muraziranye? Oya dura ku mbuga nkoranyambaga. Yakumara ubwo savuga icyongereza ukumva kukivuga neza. Tujya dukunda kuvugana ariko iyo mbo iyo acyandika mbona cyandika neza. Nasha barakwijyaniye. Yesu! Twabuze navuga ikinyarwanda. Njyewe navuye kuri banki rwose ubu ngubu njye nakiye. Kubera ki? Kubera iki kandi urabirinda umbaza kandi ubizi neza ko nabonye fiyanse. Reka da. Aho kubanza wowe natunga n'inyatsi. Inyatsi ariko zitungwa n'iwanyu. Njyewe ngo nifite inyatsi. Umva njyewe nabonye umusore uzi icyongereza rwose nta n'ibintu byinshi. Harya ubwo wowe wize angahe? Rwose mfite turonko yanjye urumva ko umuntu warangije atatu yisumbuye nta kuntu nashaka umusore w'injiji rwose. Ese ubundi wowe harya ubwo warize? Ugize ngo iyo nize primaire ubu. Nibyo mbabwira ubujiji bwanyu niyo mpamvu muhorana inyatsi. None se ni gute umbwira ko umuntu nkawe yiga amashuri abiri yonyine. Kubona iza biri ko ntabwo ari ukuvuga ngo iwacu dufite inyatsi. Ni inyatsi z'ubujiji. What? Nta kibazo nimba ari ubujiji bw'iwacu reka tubuherane. Wowe uzagenda ushaka umugabo wawe. Niyo mpamvu muzahera ku ishyiga. Njye ntabwo tuzahera ku ishyiga iwacu. No. Kandi umbwira ko wabuze n'uzi ikinyarwanda. None se umbwira gute ko uzagenda kandi na fiyanse ufite. Kubera nta n'ura kuvugisha. Ugize ngo bazavugisha igihe n'ikigere basagaye kitaragera. Ehe. Tubitega amaso tuzabirebe rero. Nakubwira iki ngajya gushaka umuntu uzi icyongereza wawe da? Ubwo rero ndabizi ugize ishyari. Gumana na ba rukushu bawe nibo wahisemo. Yesu! Urashize none. Nakushuka umutima wanyatsigwa njije gusa n'ishuri. Gomeza witereke ku mashyiga ubwo bazaza baguterura ahubwo uzaheraho nk'inkoni ishaje. Inkoni ishaje niyo iwanyu se. Ibundi se urumva abi iwacu. Hera ku ishyiga. Ubwo se uzagira umuntu akagira. Wari urumva ko ari wowe ujya kuva ku ishyiga. Wagira ishyaka gutanga. Unanze gute kandi umva afite fiyanse. Kuba umufite si ko kuvuga ngo niko kugenda. Ushobora kuba umufite ariko ahubwo kabaye nagiye. Yaje gusaba isano mbimenye. Niba turaza gusaba biri mu nzira turi kubipanga rero niba turaza kubwira wa mukobwa we. Ubwo rugo rwawe nuno rwubaka. Ejo uzaba watashye bitewe n'ubushinzi ufite. Namaze n'intase birakureba. Niko basha. Umbarere mubwira mukobwa we. Sigara aho ngaho, ndi kubona na muzehe wawe. Sigara mwebwe mwize musigaye muganira. Hey Jesus. Niko ko numvaga mutokera namwe mu mubiki. Niranshinze amacama hero ingegera iyo nabwaga ngo niboneye umugana agatangira nzamura ibintu by'amagambo. Umugabo namubonye se? Namubonye muzehe. Umva nkubwira. Bamenye ntukajye wabwira amagambo y'intahanganda yase. Samva nawe nabibonye nta muntu nzongera kujya mbibwira. Ubwo ntutange none se wo mugabo bimeze bitera mbwira. Ni wa wundi nyine tuziranyeho tu. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Umeze utu. Wize se? Arize icyongereza. Avuga icyongereza? Arakivuga. Igifaransa se? Arakivuga na. Cette garçon vieille ici à la famille c'est quoi? Tu rashize none. Uwo ni we nkeneye. Aha. Uza mu muryango wanjye tukatuvugana igifaransa. Eh. Twica nk'abazungu mwana. Ayurone. Kaka nujye ngo nujye naguhataga. Ahubwo nagira ngo na usobanuke ko kuvuga mu muryango ukomeye kwa Kagune. Nyine kigeze ukaraga koga nanze kubika bwa ari ku none kugize Agiye kuza? Agiye kuza rwose. Hey! Yego sha. Aha. Nibaze icyongereza nta kurongora pe. Uwo ni we nari nkeneye. Turashize none. Nzana ndabize kare we washakaga ariko none umva. Na mubwengiye kugenda. Ariko se mwana wa. God have mercy upon us. Oye, kuki utambwiye ngo dushake? Nanjye nabyo nari nzi nibwo yabimbwiye. Ko ntacyo. Kwa Kagore ntacyo twabuze. Uwo mukwe rero tugomba kumusigasira neza ibyadusanga nibyo tumwakira hano wagiye rwose nakuje rubaza gukuramo ariko
Bonjour. Comment tu perds-tu?
kubara. Where are you come from? Hey, you from the quarter to the fitter? Never see gun. Hey, Tibara, give me. Are you stupid? Yes, yes, yes. Very well. Jesu! Oh shit! Manawa. Muko anje konumva yize. Aha. Muze narize. Kaminuza narize. Ubwo sozagira umunwa kugeza rya. Muze ho akareka kunzoma. Ubwo papa bije muha mahamwe. Turashize none. Data. Mubwira tambyira ibibazo bye. Muzaza biguhata ahubwo bigicanga. I think. Why? Yes, yes, muze. Yes, yes. If you watch it, try it. Imagine as a child. Do you know English? Yes. I'm going to the toilet. How can I work up here? Utunu duta muzari kukubaza turi kukunanira. Ye baba, ndikutwumva nta. Uziko nanye ndikutwumva neza. Nanye ndikutwumva. Tama akabye cyane rwose. Oya nacyo. I'm going to give you bogus. Yes, yes, muze. Bogus and I. Yesu. Komusa ndo ndikanga kaska.